Gende gato tubwire. No. Yatanze. Ituru yanjye yayitanze. Inyi. Ituru ndamwica. Umugore wanjye uramubaza iki wa kigabo we? Umugore wanjye uramubaza iki? Umugore wanjye uramubaza iki? Umugore wanjye uramubaza iki? Wowe waje hano, waje hano kugira ute? Waje hano uca inyuma, nakubwiye ngo iki? Nakubwiye ngo iki? Ni ibiki urimo? Umugore wanjye uramubaza iki? Attention. Genda. Uyu ni umugore wanjye. Umugore wawe? Ni umugore wanjye nyine, ko mbona bigutunguye, umusekera n'imyinyo mibi. Watuje, watuje. Ako we ndakwica we, ntabwo uyu munsi nguha amahoro. Wica inyuma witwa n'inkuba. Aya ni ibintu. Ntabwo wabikoze, ntabwo wabikoze, kanca inyuma. Buretse. Wandaya we. Byuka, byuka. Wanyijeje ko utazambabaza, yanyijeje ko atazambabaza mu buzima, none reba ari gusohokana n'abigabo. Ariyo wasaze. Ariya, buretse twumvikane. Umutima ugiye gupfa. Uyu mugabo wari usanzwe umuzi? Wasaze ari. Nese gusohokana n'umuntu ni ikibazo? Ntarasiyo nagusigiye. Gusohokana n'umuntu ni ikibazo? Ntarasiyo naguhaye, uranavuga. Buretse, buretse. Nyuma yuko ndi umugabo wawe. Ko Ariyete, ndibaza impamvu wahisemo gukomeza kwitwa umugabo kandi uri umugore uba wambaye ijipo. Ako vipi zawe wowe? Ngende umugabo ni njyewe urya abana, twumva uyu ntago yanjye, ni njye umurya kandi njye umumenyera buri kimwe. Ni gute se ntari umugabo kandi inshingano z'abagabo zose ni njye uzikora? Umva, nzabikwishyura. Uzasaba umugore wawe maze kumurya amaturu nk'abiri, nibwo uzumva ukuntu bibabaza, ukareba agenda unteye. Si ubwo ayo maturu ubundi bishaka? Urumva, ariko ubundi urambaza iki woyobewe? Uyu mugabo yakwihoreye. Reba ukuntu umaze kumugera ku mashati, urabona ko Kumugira ako seti. Reka ngende nigendeye. Nta n'ubwenge ugira. Ubwo ari wowe usanze umugore we barimo bamukorakora kariya kageni, wakwishima? Wowe uri rwurimba urareba ugasanga ngenda umwana wo gushesha shikarete. Genda urebe cya gikapu cyanjye cyuzuye kado, wowe utaranama. Ngo iki kado? Hano nawe tubwire, wowe ko wumva nawe byabaye iminota 2, nabwo icyo gihe yari afite stress. Sha, nta Umukobwa stress ntabwo yari muzi. afite, nta stress yari afite kuko niwe wanyihamagariye, ariko natunguwe no kubona amaze iminota 2. Nk'uyu se byari stress? Uyu mukobwa ntabwo muzi, uyu mukobwa ntabwo ase wundi we nkuzi. Wasanga wenda impamvu uyu mugabo arangiza vuba, wenda namwabona nta kigenda. Hari ukuntu erega igikorwa gitangira ukabona ntabwo biri buve. Oya, mva munyamakuru we, nawe nujya ujya kuvuga ujye ubanza urebe. Urabona njye n'uyu mukobwa turi abakobwa bawe ku buryo twese twarangiriza iminota 2? Ngaho nk'iminota 10. Nuko nsanze mu bibazo. Ubundi wowe nari kugukoma. Shira, ubundi kuki Kuntwarira umugabo. utamuvugishije? Nari kugukoma. Kuki utamuvugishije? Basakira n'umupira hano, akira, reka ngwekeye, reka ndagukunda. Utansubiza mu nzu, utansubiza mu nzu, utansubiza mu nzu, ndakuzi kanambara. Mbara neza, dore inyuma washyize imbere. Ariko ngo wamuteye ubwoba, iyambarire. Amasogisi si kuyibagiwe. Oya, ntaribi, nzayafata ubutaha. Amazi basi. Oya, wa mugore wowe, ndakuzi. Akira amazi. Reka nijya. Meze bite se? Oya. Ubundi buturutse Umva, icyo kintu wikinyerekezaho we, nsobanurira we. Njye reka nkubwire. Sohokera mu gipangu. Boss, Wa musore, wanze ko sohokera mu tuvugana. gipangu. Igipangu cyacu, oya, hashi usohoke. Mwanze ko tuvugana koko, ariko boss nawe gira impuhwe, reba nanjye ukuntu bangiza aba bantu pe, kandi Nuko nihanganye. atanjye usanze hanze, nuko atanjye usanze hanze, ubundi nta nubwo uba ukihumeka, ahubwo nta nubwo. Ase mwaretse, ase ubu mwaretse koko? Oya, buretse, ariko ase waretse, ase waretse kuko ibintu byo kutumena amafu. Hari randevu wari ufite wowe? Iyo We utwara randevu kuhise uzana tukayiguha. inkoni koko. Oya, njyewe ibyo ngibyo ntabwo tubikunda. Uyu ni umugabo wacu kandi turamukunda. Ndebera hano, ndebera, ndebera. Sibyo nababwiye, sibyo nababwiye, ngenda bambaretse. Ibi ni ibiki? Ntabwo tumufatanyije, oya, oya, ariko. Jya undebera, mugabo aragiye, mugabo aragiye, mugabo aragiye. Yakubura. None se murimo gupfa iki? Murimo gupfa iki? Aza kugira ate se? Urasohoka cyangwa nagusohoka? Sohoka. Uhomangira urugi. Oya, ndacyari umugabo. Oya, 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 oya. Umva boss, ngwino twumve ikibazo. Wantabaye kuko. Arangije ndagarutse nkomanze sohoka. Pashefu kwa bayisume mbona afite ubwoba, niho kubona yino shyano. Iyi shyano yaratumaze muri karitsiye hose idutwara abagabo, ariko Umuzi. nsanzwe muzi uyu nguyu yaratunaniye muri karitsiye. Reka kurira, ariko niwe uri mu makosa. Uretse kurira wa mugabo, banza nawe utubwire ko madamu avuga ko wari umutumye umwuko. Uri kubyumva? Nanjye nzajya hano, nzajya hano, nzajya Aza hano. kugaruka mu mama we. Nzajya hano. Aza kugaruka. Ndagukubitira Ese iwanjye. wowe niwe uri mu makosa. Oya. Niwe uri mu makosa. Nibyo ushaka, nibyo ushaka. Ase mureke, niwe uri mu makosa. Uretse mutarwana, oya, muretse. Murabireba abanyamakuru. Uretse gato, uretse gato, uretse gato. Ngenza bazanira na gari ya moshi sha. Yafunze na gato. Mwebwe muraza mushaka kunkura kunyicira mudu, munkura ku mugabo, munkura no ku byere yanjye amani. Basi mbaye tuganire. Mwashirini. Ndumiwe niko yavuze. Nakupendaka wada, umenifurahisha sana. Eh. Wewe uri kumusiga inyuma. Mbona yirukanse cyane ndiba muri kumwe. Urako mbona yirukanse cyane. Wasanga Ese vuga. abandi bagenda Vuga. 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 Oya, oya, kameraman, kameraman, nureba, nureba. Ubaye ubaye tujugunya mu mwaro ajyanye ibiki? Ufite ibiki? Atumwe nande? Buretse gato mbabwire. Ahubwo tu nazana ibyo Ubu se basi mwe murimo ubundi nta mafaranga ubundi ufite. Mwe murimo kunywa iki? Basi mumbabarire, mubwize. Njye ninywera agakonya ugiye kungurira. Nayibagurira pe, ariko tukaganira. Genda nywa ka bazoka. Sawa se. Reba ukuntu ahumbaguza amaso. Na bazoka. Njye ninywera konyage. Murameretse ni kuko Imyenda yanjye rero ndayimutiza nayigarure, icyo cyitwa turi gupfa imba duhuriye ahantu tuka Kandi kamera. Ako wa munyamakuru we. Ubundi ninde wagutumiyemo hano? Mwese twe ko twigenderaga. Ako hari ugeze gutumira hagati yacu se? Sister, turimo Eh. Cyane nawe ukeneye guhondagura. Mumbabarire. Nawe ukeneye guhondagura. Oya, mumbabarire. Kuki wivanga mu bitakureba? Ubundi se aba yivanga mu biki ubundi? Ese munyinjiye nanje kubakiza. Urabishaka. Nani? Kumbe muri kumwe. Tugusaka iki? Ufite n'ikihe kindi? Zana hano inkuru yacu ujyanye. Ujyanye ibiki? Njyanye? Twumvuye. Ujyanye ibiki? Waje ushaka iki muri karitsiye? Ko nta bantu b'abanyamakuru dukeneye mwa. Mu gihe narashaka umugore kandi nkaba nanywa n'inzoga, nkaba nanywa n'itabi, ngewe ndemera ko nzakoronezwa n'ibiryo.